Muraho neza bakunzi bacu badukurikiye kuri channel yacu ya Ineza Online TV. Reka nizere ko mudukurikiye muri benshi. Niba utarakora subscribe kuri channel yacu ya Ineza Online TV, ikora ubunona kandi uce no gukora ku nzogera kugira ngo tuzongera gucika na gahunda nyinshi zinyuranye tubagezaho za buri munsi. Uyu mwaka tufite ibyiza byinshi binyuranye birimo amazu agurishwa, ibanza bigurishwa ndetse n'izindi serivisi zinyuranye. Muri rwa rwego kuba tuza heza kandi hatuwe, bityo byatumye dutemberera mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Fumbwe, akagari ka Nyagasambu, umudugudu wa Rebero. Turi mu isantire ya Nyagasambu, iri bugufi cyane n'umujyi wa Kigali. Ibi byatumye iterambere ryawo ryihuta cyane mu buryo bw'imyubakire, bityo bifite umujyi usamaje kandi ubere guturwa. Koko santire ya Nyagasambu izwiho kugira isoko ry'ikirangirire rirema kabiri mu cyumweru. Ibi byatumye isanti imenyekana cyane, bityo kuhabona inzu bikaba bidahenze cyane. Muri rwa rwego rero twasuye inzu nini cyane iri ahantu heza, iri hafi y'umuhanda wa kaburimbo, hafi y'ivuriro, hafi y'amashuri, wayishima azazegure. Ni inzu rero nini ifite ibyumba bine, salo, dushe, toilette, amazi ari ku irembo muri metero nk'ebyiri. By'umwihariko rero ifite dushe, toilette hanze ndetse n'igikoni. Muramutse mwifuje kuyisura cyangwa se ukeneye ibindi bisobanuro, wakwifashisha cyangwa se ugahamagara kuri nimero 0782 52 74 98. Icyitonderwa, uramutse ukeneye kwamamaza ibikorwa byawe bitandukanye nko kuba ufite ibibanza waburiye umuguzi cyangwa se inzu ikeneye kugurishwa, igisubizo gana channel ya Ineza Online TV, iguhe serivisi nziza kandi nziza. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Ciao ciao. Nyandamutsa Yusufu, Ineza Online TV. Muraho neza bakunzi bacu badukurikiye kuri channel yacu ya Ineza Online TV. Reka nizere ko mudukurikiye muri benshi. Niba utarakora subscribe kuri channel yacu ya Ineza Online TV, ikora ubunona kandi uce no gukora ku nzogera kugira ngo tuzongere gucika na gahunda nyinshi zinyuranye tubagezaho za buri munsi. Uyu mwaka tufite ibyiza byinshi binyuranye birimo amazu agurishwa, ibibanza bigurishwa ndetse n'izindi serivisi zinyuranye. Muri rwa rwego kuba tuza heza kandi hatuwe, bityo byatumye dutemberera mu karere ka Rwamagana, mu murenge wa Fumbwe, akagari ka Nyagasambu, umudugudu wa Rebero. Turi mu isantire ya Nyagasambu, iri bugufi cyane n'umujyi wa Kigali. Ibi byatumye iterambere ryawo ryihuta cyane mu buryo bw'imyubakire, bityo ifite umujyi usamaje kandi ubere guturwa. Koko santire ya Nyagasambu izwiho kugira isoko ry'ikirangirire rirema kabiri mu cyumweru. Ibi byatumye isantire imenyekana cyane, bityo kuhabona inzu bikaba bidahenze cyane. Muri rwa rwego rero twasuye inzu nini cyane iri ahantu heza, hafi y'umuhanda wa kaburimbo, hafi y'ivuriro, hafi y'amashuri, wayishima azazegura. Ni inzu rero nini ifite ibyumba bine, salo, dushe, toilette, amazi ari ku irembo muri metero nk'ebyiri. By'umwihariko rero ifite dushe, toilette hanze ndetse n'igikoni. Muramutse mwifuje kuyisura cyangwa se ukeneye ibindi bisobanuro, wakwifashisha cyangwa se ugahamagara kuri nimero